Shuti muvandimwe wowe unkurikiye kuri uyu murongo ndagira ngo usuhuze ngira nti ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data no ku Mwami wa Yesu Kristo bibane nawe rwose. Uyu mwanya nkundira dufate akanya dushimira Imana iduhaye amahirwe kandi yo kugira ngo tubane kuri uyu murongo, kandi dushimire bene Data babidufashamo kugira ngo nge nawe twumve ijambo ry'Imana biciye kuri uyu murongo. Imana ibahe umugisha. Turashimira itorero rya Moriya mu ntara y'ivugabutumwa ya Rubengera nayo idufasha muri iyi gahunda kugira ngo ijambo ry'ubutumwa bwiza rikugereho. Reka none dusabire umugisha abatekinisiye babidufashamo kugira ngo nanone tubane muri aka kanya dushimira Imana, Imana itugire neza. Uyu mwanya rero tugiye kurebera hamwe ijambo ry'Imana rifite insanganyamatsiko igira iti ndusheho gusa na Yesu. Ndusheho gusa na Yesu. Reka rero unkundire uce bugufi aho waba uri dusenge Imana. Mana Data twese uri mu ijuru, umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, izina ryawe nirihimbazwe. Turagushimira uyu mwanya mwiza uduhaye wo kugira ngo njye n'uyu mwene Data, uyu mushiki wanjye unteze amatwi, tubashe kongera kumva ijambo ryawe riduhamagarira rwose kugirana isano nawe. Mwuka w'Imana akorane natwe, Mwuka wera bidushoboze no kubyumva no kubisobanukirwa. Njye nciye bugufi Imana ngo ntaba ari njye, ahubwo aba ari wowe gushyirwa hejuru. Mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nguko nari maze kubikubwira muvandimwe nshuti y'umusaraba, uyu mwanya tugiye kurebera hamwe iri jambo rivuga ngo ndusheho gusa na Yesu. Birashoboka yuko waba uri kuntega amatwi, unyumvira aho mu rugo iwawe, unyumvira mu nzira ugenda, uri kumwe n'umuryango. Birashoboka yuko waba uri mu cyumba cyawe, birashoboka yuko waba uryamye rwose ufite telefoni hafi aho ngaho, ugira ngo wumve iri jambo ry'Imana. Ndagusaba rwose ngo ube hafi uce bugufi, kandi usabe Mwuka wera kugusobanura no kukumvisha iby'ubushake bw'Imana n'icyo Yesu Kristo agukeneyeho. Ndusheho gusa na Yesu. Ninde urarikirwa gusa na Yesu? Ninde usabwa gusa na Yesu? Kubera iki nsabwa gusa na Yesu? Ni iyihe mpamvu? Ese ngo bizamara iki cyangwa bigende bite? Nshuti yanjye, reka nongere mbibutse amateka yacu ho gatoya dusubiye inyuma. Amateka yanjye, amateka yawe. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro igice cyaho cya mbere umurongo wa 26 ndetse na 27, ijambo ratubwira ngo Imana iravuga iti, turemo umuntu ase natwe agira ishusho yacu, ase natwe. Imana irema umuntu agira ishusho yayo, afite ishusho y'Imana, niko yamuremye umugabo n'umugore. Haleluya. Imana rero imaze kurema umuntu, ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo asa n'Imana, afite ishusho y'Imana, afite imibereho ihuje n'uko ubushake bw'Imana buri. Inshuti yanjye, birashoboka yuko ikoranabuhanga rizagwira hirya no hino ku isi, bagakora amamashini, bagakora ibyogajuru, bagakora intwaro za kirimbuzi, bagakora n'ibindi byinshi cyane, ariko umuntu we ni igihangano cy'Imana mu ijuru gusa. Nta muntu n'umwe, nta ufite ububasha yewe bwo gutanga ubwo buzima ngo umuntu amureme amushyire ku isi. Ibyo ni iby'Imana umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Haleluya. Nje nawe turi ibihangano by'Uwiteka, nje nawe turi ibiremwa by'Imana gusa. Hari abandi bigeze gushaka kwigana ibisa n'ibyo mu gitabo cyo kuva iki cyabo cya 7 umurongo waho wa 10 ugakomeza kwa 11. Hari abandi bagerageje gushaka gukora ibisa n'ibyo. Igihe Mose Imana yari imusabye ngo agende ajye kwa Farawo ajye gukorayo ibitangaza, ijambo ry'Imana tujya kuba murongo, Mose aragenda arambika inkoni hasi, maze ya nkoni ihinduka inzoka. Ikimara guhinduka inzoka, Farawo birebye abantu bose bagira ubwoba, niko guhamagara abarozi, ahamagara abapfumu, ahamagara abakonikoni, ahamagara n'abandi benshi cyane ngo nabo baze bakore ibisa n'ibyo. Maze baraza, bamaze kuhagera bazifata inkoni zabo bazirambika hasi, bazirambitse hasi nazo zihinduka inzoka. Zikimara guhinduka inzoka, ariko nshuti yanjye, abantu bari barimo bibaza ati bya bindi Imana yakoze na Satani nayo yabishoboye, n'imbaraga z'umwijima zabishoboye. Ariko muvandimwe,
ntabwo Imana y'umujuru igitsindwa. Haleluya. Ijambo ry'Imana atubwira ngo maze Mose ya nkoni, inzoka yavuye mu nkoni ya Mose iragenda imira za zindi zose. Ikimara kuzimira byagenze bite? Mose arambura ikiganza, arangije ayifata umurizo, ihinduka inkoni. Ba bandi bashaki zabo barazibura. Imana yo mu ijuru iratsindwa. Haleluya. Imana iteka iratsindwa. Nshuti mukundwa, Imana ikimara kugambirira, nkuko twabisomye mu gitabo cy'Itangiriro rimwe 27:26, ikimara kugambirira kure mu muntu, ijambo ry'Imana riravuga ngo rwose yaje kuza mu isi. Itangiriro rimwe 1:1, Imana imuremera isi, imuremera ibimukwiriye byose. Iyo imaze kubimuremera ibimukwiriye byose, yashyizeho ikirego, yaje gukora igikorwa, gutangira igikorwa cyayo cyo kurema umuntu. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro, wareba Bibiliya yawe mu gitabo cy'Itangiriro igice cyaho cya 2:7, ijambo ry'Imana riravuga ngo Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, ahinduka ubugingo buzima. Haleluya. Umuntu ahinduka ubugingo buzima. Bivuze ngo ikirego, waramutse ufashe umukungugu ukongeraho umwuka, ibyo nibyo bibyara ubugingo buzima. Ibyo birasobanutse. Bivuze ngo iki? Uramutse ufashe ibigize ubutaka guteranyaho umwuka w'ubugingo, ibyo bibyara ubuzima buzima. Ibyo rero byadushobora kumva neza igisobanuro cy'urupfu. Bivuze ngo rero urupfu ni ugufata iki? Urupfu ni ibigize ubutaka, warangiza ugakuramo umwuka, bihinduka umubiri upfuye. Ni nacyo gituma ngo bavuga ngo mukungugu usubira mu mukungugu. Nshuti yanjye urimo unkurikira kuri uyu murongo, reka nongere nkubwire ngo Imana ikimara kurema umuntu, imaze kurema Adamu na Eva, ibashize muri Edeni bafite imibereho rwose ihuje n'ubushake bw'Imana. Igitabo cy'Itangiriro igice cya 2:15-14, Bibiliya iravuga ngo Imana iza guha wa muntu yaremye amabwiriza. Nshuti yanjye, uyu muntu urimo guhabwa amabwiriza, aharimo ikintu gikomeye cy'ubwenge. Ni umuntu utunganye, ni umuntu w'Imana ufite imico myiza ihuje n'ubushake bw'Imana, nk'uko Uwiteka bishaka. Ubayeho nk'uko Imana ibyumva rwose. Uyu muntu Imana iraje irimo iramuha amabwiriza. Aho uri igiki? Nshuti yanjye, urimo urumva mu iki? Bivuze mu kirebo, hari abantu benshi muri iyi si Satani ajya ateza umwuka utari mwiza, igihe bibwira yuko bakiriye ubutumwa bwiza, bakaba abakirisito, bakaba abantu b'Imana, batagikeneye kugendera ku murongo. Nshuti yanjye, ntabwo ariko biri. Umuntu w'Imana, Imana iri mu guha umurongo ngenderwaho, ni umuntu utunganye udafite icyaha. Ntabwo rero umuntu wamaze gukizwa, umuntu w'Imana, umuntu wakiriye ubutumwa bwiza akaba umuntu w'Imana mu buryo bwuzuye, ntibivuga yuko atagendera ku murongo w'Imana. Ibyo biravuga ngo iki rero? Burya abantu barwanya umurongo, umurongo rimwe na rimwe Imana yashyizeho, umurongo w'ubutumwa bwiza, umurongo w'itorero. Ntabwo iyo mbaraga burya ituruka ku Mana, ituruka ku mushukanyi, ituruka kuri Satani. Imana itugire neza. Nshuti yanjye, umuntu abasha kwibaza ikibazo, umuntu yaremwe asa n'Imana, umuntu yaremwe afite ishusho y'Imana, umuntu yaremwe atunganye rwose, none uyu munsi kuki turimo turarikirwa gusa n'Imana, kandi Imana yaraturemye dusa nayo? Nshuti yanjye, iki kibazo giteye amatsiko akomeye cyane. Imana yaremye umuntu, ni ukuvuga ngo ubusobanuro bwo kuba umuntu asa n'Imana ni ukuba Imana yararemye umuntu afite imico ihuje n'uko umuremyi we ashaka, ihuje n'uko Imana yo mu ijuru yifuza. Umuntu yaremwe mu buryo butunganye rwose. Reka nkubwire, hari umubano, hari imishyikirano igera muri ine. Umuntu yaremanywe yari mwiza cyane, yari itunganye rwose. Umushyikirano wa mbere ni uko uyu muntu yaremwe ahuje n'ubushake bw'Imana, abana n'Imana mu buryo bwuzuye. Umushyikirano wa kabiri, uyu muntu yaremwe azi kubana neza na bagenzi be. Umushyikirano wa gatatu, uyu muntu yaremwe azi kubana neza n'ibyaremwe hirya no hino. Uyu muntu yaremwe azi kwiyobora. Umushyikirano wa kane ndetse ukomeye cyane, uyu muntu azi kwiyobora we ku giti cye, azi kuyobora intekerezo ze mu buryo bwiza buhuje n'ubushake bw'Imana. Reka nkubwire ngo Satani akimara kubona umuntu ashyikirana n'Imana,
agashikirana mugenzi we, agashikirana ibyaremwe, agashikirana nawe ubwe rwose, ahuje n'ubushake bw'Imana. Ntabwo Satani yabyishimiye, nshuti yanjye, ntabwo Satani yanejejwe n'iyo mico, ahubwo ijambo ry'Imana rikwereka yuko Satani yaje mu isi. Satani yaje mu isi, reka nkubwire wowe unteze amatwi, ntabwo Satani yaje muri iyi si kuyitembera gusa, ntabwo yaje kureba ibyiza Imana yaremye, ntabwo yaje kureba ubwiza butatse iyi si yacu. Satani yaje afite umujinya kandi agambiriye wowe nanjye, agambiriye wowe. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro igice cyawo cya gatatu umurongo waho wa kane bitwereka yuko Satani atangira gushuka abantu, abereka yuko wa murongo Imana yabahaye atari wo. Arabaga ati mba gupfa ntimuzapfa. Oh nshuti yanjye, Satani abiba ikinyoma kivuga ngo gupfa ntimuzapfa. Rero mu gitabo cy'Itangiriro igice cyawo cya gatatu umurongo waho wa gatanu ijambo ry'Imana riravuga ngo kuko Imana izi, uwo ni Satani uvuga, kuko Imana izi, kuko ku munsi mwaziriyeho zambuta Imana yababujije, kuko Imana izi yuko umunsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana mukamenya icyiza n'ikibi. Satani abwira umuntu ngo umunsi wariye ku giti Imana yakubujije uzamera neza, uzagira amahoro, uzabaho ku isumbwe rirenze ituriho, uzabaho mu buryo bwiza. Reka mubwire inshuti yanjye, Satani yashuka umuntu, yashaka kujyana abantu mu bibi, abanza kubereka yuko hari ubundi buzima bwiza bazagira hirya yuko bari barimo. Uyu munsi wa none, burya umuntu akora icyaha, umujura ajya kwiba azi ngo ari buze kubona ibirenze ibyo afite, umugabo akica umugore we azi ngo nindamuka mwishe nkabaho njyenyine nzabaho ntekanye, umugore nawe akica umugabo ati nindamuka mwikijije nzabaho njyenyine kandi ntekanye rwose. Ariko nshuti yanjye reka nkubwire, burya bari kumushuka, ese iyo amaze kumwica bigenda gute? Abaho nabi birenze uko yari ariho na kera kose, kubera yuko bamufunga bakamujyana muri gereza, bakamujyana hikiyo, rimwe na rimwe akarara birota, akajya ahora biza mu bitekerezo bye, ugasanga abayeho nabi birenze na kwa kundi yabagaho. Satani ni umushukanyi. Umva ukuntu Yesu yamuvuze mu magambo y'Imana ari muri Yohana igice cyawo cya 8:44, yaravuze ngo kuko ukuri kutari muri we ni umunyabinyoma gusa, kandi niwe se w'ibinyoma. Imana itugire neza cyane. Nshuti yanjye, uyu muntu Imana imaze kurema, Satani amaze kumwumvisha yuko azagira isumbwe akabaho neza rwose ndetse mu buryo bwiza cyane, nyuma yaho yaje kwibona ari mu mahitamo yo kwibaza ngo ndemera ibyo Imana yambwiye cyangwa ndemera ibyo Satani yambwiye. Ariko kuko yamaze gushyirwamo ibitekerezo bimwereka yuko naramukariye kuri iryo tunda ari buze kugira isumbwe rirenze iryo yari afite, yumvise rwose akwiriye kujya heza harenze ahari. Nshuti yanjye, nta cyiza kiba mu gukora icyaha, nta munezero uboneka mu kugenda unyuranyije n'umurongo w'Imana. Maze wa muntu yaragiye yica itegeko ry'Imana, ubwoba, ishavu, ubwihebe, gutotezwa, agahinda, ibizira byinshi babimwanditseho. Maze umuyoboro, ya miyoboro kwa nini nababwiye nyuma, yahise icikamo. Umuyoboro wa mbere wacitsemo umuntu hagati ye n'Imana, bari bafite umushyikirano uhuje rwose, wahise ucikamo kabiri. Maze Imana ajyagiza igasanga Adamu na Eva mu murima wa Edeni, bakarangiza bakanezererwa Imana, bakayishimira rwose, bakavuga ati umuremyi wacu araje. Imana yagarutse nk'uko yari isanzwe ibimenyereye, Adamu aba arirukanse, umugore we arirukanka, ati bimeze bite ko muhunga? Ati twumvise imirindi yawe. Reka nkubwire inshuti yanjye, Imana ntigira imirindi, ni Imana y'urukundo, ni Imana inejeje, ni Imana ifite imbaraga, ni umuremyi wa byose, ntabwo Imana igira imirindi. Icyari kiri muri we nicyo cyatangiye gutuma ahunga. Ibyo byahereye ubwo n'uyu munsi. Burya mu muntu harimo igihunga Imana, mu muntu harimo imbaraga ituma ahunga Uwiteka. Niyo mpamvu ubasha kubona kera abantu bagiterana, abantu bakaba mu biterane, washoboraga kubona abantu hari ikivunge bateranye, bateranijwe n'undi muntu wenda ufite imbaraga ntazi ubwoko bwayo, ariko si mpamya ko ivuye ku Mana. Akaba ari mu kubwira abantu ati nimuze mbabwire ubuhamya bw'ukuntu nagiye ikuzimu, nagiye ikuzimu, nabonye abantu bameze gutya na gutya, akabivuga uko kandi atari byo. Nshuti yanjye, abantu bakagenda bagahurura ari benshi cyane, bakaza kumureba. Nutambutse mu muhanda ahantu hari
yakumva bari kuvuga ngo yagiye ikuzimu maze bakaza kumva ariko nshuti yanjye bigenda bite iyo umuntu ahagaze ari kuvuga ijambo ry'Imana avuga ibya Yesu wacunguye isi avuga iby'ijuru rishya n'isi nshya avuga iby'ubugingo buhoraho abantu batambuka bakumva ari iyo nkuru bakikomereza nk'aho ntakiri kuba kubera iki nuko muri bo harimo igihunga Imana Imana tugire neza mumuntu harimo igihurwanya Imana niyo mpamvu uzabona mu rugo umugabo n'umugore n'abana bari mu muryango nimugoroba bataramye barimo baseka abana bishimye banezerewe rwose mu kanya gato bakareba televiziyo bakareba amafilime n'ibindi bisa nabyo bagatera inkuru ukabona rwose hari ibyishimo bikabije ariko iyo hagize umwe muri bo wenda ni umubyeyi wenda ni umugabo nyiri umutware w'urugo avuze ngo muce bugufi muzane bibiliya dusenge uzatangira kumva abana bavuga ijinduru telefone zitangire zisone mu muntu abandi bicaye aho ngaho hahitazamuka ibintu bishagata ubona umutekano ubuze mu muryango kubera yuko mu muntu harimo ikihunga Imana ufite yanjye nicyo gituma Bibiliya ivuga ngo unesha nzamuha ikamba ry'ubugingo azabanesha iki nicyo kirwanya Imana wakarwana nacyo agashaka Imana kandi mu buryo bwuzuye ufite yanjye umuntu arwanya Imana mu buryo butangaje umushyikirano wa kabiri ni umuntu hagati y'umuntu n'undi niyo cyatumye abantu bica n'abantu bagiye mukirana umushyikirano wa gatatu ni umuntu ye hagati n'ibyaremwe ibyaremwe ubu birahangayitse bizira umuntu umuntu ahunga ibyaremwe umushyikirano wa kane wacitse ni umushyikirano ukomeye ni umushyikirano hagati y'umuntu na ubwe ahangaho byumve neza umushyikirano hagati y'umuntu na ubwe ibi bivuze ngo iki wowe uri kunyumva ushobora kuba ugize amahirwe yo kubona amafaranga ibihumbi ntazi runaka ukaba ugomba kuyagabanyamo ibintu runaka byo mu rugo wenda ukavuga uti aya mafaranga ndashaka kubanza kwishyura ideni rya runaka ubundi ukavuga ngo ndagira ngo mbanze ngure n'ibyo kurya ubundi ukavuga ngo ndashaka hari umwambaro wanjye nashyize ku mutayeri reka njye kuwishyura kuko uwo nari mfite urashaje ubundi ukavuga ngo ariko rero ngomba kubanza kwishyura n'icumi ubundi ukavuga ngo birankwiye yuko njya gusura mwene data kwa muganga hari mwene data umuvandimwe wanjye urwaye ugasanga ntibivuyemo ukongera ukisubiramo ati rya deni reka mbe ndiretse mbanze njye gusura umuvandimwe nzane nishyure n'ideni ngure n'ibyo kurya ubundi ukaribara uko ntibiri kuvamo ati umuvandimwe reka mbe mwihoreye ubundi rero mbanze cyangwa se umwena mbanze ngureke mbanze nishyure njye kwa muganga cyangwa se mbanze kuzana ya umwenda nashyize ku mutayeri ubundi mbanze njye kugura ibyo kurya nishyure n'inzu uri mu nzu wenyine amafaranga n'ayawe wayakoreye ariko bikarangira umutwe ukuriye ukavamo wumva umutwe uri kukurya ntawe uguhagaze hejuru wananiwe kumvikana nawe ubwawe iyo ntambara rero yo kuba umuntu abasha kwihuza nawe ubwe niyo yanditse mu gitabo yise kugana Yesu page 32 Enoch yaranditse ngo kwirwanya no kwitsinda ni intambara nk'izindi zose zigeze kubaho bivuga ngo rero kwirwanya no kwitsinda ni intambara nk'izindi zose zigeze kubaho nshuti yanjye wibuke ko turimo tureba amagambo avuga ngo ndusheho gusa na Yesu haleluya ndusheho gusa n'Imana uyu munsi wa none imibereho y'abantu mu isi yarangiritse bikomeye kuko umuntu yakoze icyaha umuntu yarahemutse umuntu yikururiye umuvumo bituma imibereho ye yangirika yasura Imana yari yararemye mu ishusho yayo harya Imana yari yararemye nk'uko Imana ibishaka umuntu akaba afite imibereho n'imico bihuje n'umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko iyo yarangiritse cyane nshuti yanjye hari igitabo cy'umugabo witwa Rumel uwo yanditse akita ngo ni Democide Nazi Genocide and Mass Murder muri chapitre yacyo ya mbere uyu Rumel akimara kwandika Democide uyumve neza ntabwo ari genocide ni Democide yagaragaje yuko uwitwa Adolf Hitler mu ishyaka ry'abanazi n'abadage ngo bishe mu mwaka w'1933 kugeza mu mwaka w'1945 bishe miliyoni z'abantu basaga 20 n'ibihumbi 1966 babica urubozo. Iyi genocide rero ni ijambo rivuga rikubiye mu bwicanyi butandukanye ni ukuvuga ngo uramutse ufashe genocide ugafata icyo bita politicide kwica abanyepolitike batangiye mudahuje n'imyumvire ya politike hakabamo ijambo ryitwa mass murder
kwica abantu runaka mudahuje nabo cyangwa se batari kuyoboka ibitekerezo byawe n'uburyo bwawe bwo kuyobora. Itemosayidi rero ni ijambo ribumbiyemo genocide, ubwicanyi bw'abantu n'ibindi bwicanyi bw'ubugome butandukanye. Uyu Adolf Hitler inshuti yanjye yakoze ubugome bwinshi, ni urugero rwa bamwe mu bantu muri iyi si bagiye bakora ibintu by'ubugome butangaje. Uyu Adolf Hitler yishe abantu benshi cyane muri bwa bugome no mu bindi byinshi ajya akora, akaga n'ubwo akoze genocide y'Abanyarumeniya, maze iyi genocide yaje kuvamo y'Abayuda. Genocide y'Abayuda yaje kwica abasaga miliyoni esheshatu. Abantu bapfuye nabi, babatwika muri aside, babakorera ubugome bwinshi n'uburyo bwinshi babishe. Ariko nshuti yanjye, wareba uburyo yabishe mu bubi cyane. Ibyo byose ni ibikwereka uburyo mwene muntu imico yangiritse. Ahafi muri Uganda mujya mwumva bita Idi Amin Dada Ome. Uyu nguyu nawe wavutse mu cya 1925 yagize ubwo akora ubugome bwinshi cyane. Yabaye perezida wa gatatu wa Uganda. Uyu nguyu yari azwi nk'umuntu w'umuhotozi, nibyo zina bari baramwise, kuko yari afite ubugome bukabije cyane. Mu cya 1971 kugeza 1979 yabaye perezida wa gatatu wa Uganda. Yabaye umwe mu bantu b'abanyagitugu ku isi batagifite impuhwe, kugeza ubwo rwose n'ubu amateka y'isi aramurikodinga, aramuzi yuko abaye umunyagitugu mubi cyane ukabije. Uyu yaje kuyobora n'umuryango wa Afurika witwa OAU cyangwa se Organization of African Unity. Uyu yabaye umwe muri uwo muyobozi yari chairman wawo ahagana muri uriya mwaka twavuze mu cya 1975. Ariko uyu muryango niwo waje guhinduka African Union, waje guhinduka mu mwaka w'2002. Nshuti yanjye, uyu Idi Amin nawe mu buryo yicaga bw'urubozo bivugwa yuko yishe abantu basaga 500, we abiyiciye kandi mu buryo bubi cyane. Mwene muntu yarangiritse, nicyo gituma uyu munsi Imana irimo irarikira buri wese kongera gufata isura y'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana nanone rikomeza kutwereka yuko abantu bakwiriye kuba abiyunga ya mibereho yangijwe n'icyaha, Imana ikongera ikayisana, ikongera ikayubaka. Bite se rero ibitero by'ubwiyahuzi, abantu bica abantu benshi mu buryo bw'igitangaza. Iyo urebye mu mateka y'isi, hari ikinyamakuru Global Terrorism Database cyo muri University ya Maryland kigaragaza yuko mu mwaka w'2017 habayeho ibitero by'ubwiyahuzi byatwaye ubuzima bw'abantu 26,445. 2016 ibitero by'ubwiyahuzi byatwaye 34,871. Reba muri 2015 ibitero by'ubwiyahuzi byatwaye 30,833. Reba muri 2014 ibitero by'ubwiyahuzi byatwaye 44,490. Ibyo byose no mu yindi myaka ibitero by'ubwiyahuzi byagiye bikora ibintu byinshi cyane. Ibyo byose ni ukubera mwene muntu imibereho ye yangiritse. Nshuti yanjye, reba ubwicanyi mu miryango. Bigaragara yuko mu miryango, iyo usomye ikinyamakuru Cable News Network cyangwa se The United Nations Office on Drug and Crime, nacyo kigaragaza yuko mu mwaka wa 2017 uwo mwaka 264 biciwe mu miryango. Birashoboka yuko navugira ijambo, nshuti yanjye, mu muryango wawe harimo amakimbirane, mu muryango wawe harimo intambara, rwose ukawubona yuko byajya kwegereza hafi aho ngaho. Ariko ndakubwira ngo Yesu ni muzima, aracyafite imbaraga. Haleluya. Abagabo bica abagore, aricyo bita exorcide, kuba abagore bicwa n'abagabo babo. Bivugwa yuko muri icyo kinyamakuru byibuze buri munsi abagore 137 bicwa ku isi bishwe n'abagabo babo. Reba abagabo bicwa n'abagore babo bita martyrside. Reba abana bapfa bishwe n'ababyeyi babo. Muri icyo kinyamakuru bita Cable News Network kigaragaza yuko ku mugabane wa Amerika gusa ku mwaka umwe byibuze hapfa abana 500 bishwe n'ababyeyi babo. Bakavuga yuko muri abo 500 abasaga 285 babishwe na basi, abasaga 215 bishwe na banyina. Nshuti yanjye, isi yabaye mbi mu buryo butangaje. Mwene muntu yarangiritse, uwo ni wa wundi waremwe ku ishusho y'Imana.
ni wa wundi Imana yaremye imwishimye kandi afite urukundo rwose. Shuti yanjye, reka nongere nkubwire ubusambo se buba hirya no hino, ubusambo bwo kwikubira abantu bashaka bagira ubugugu ku mibereho n'imitungo hirya no hino mu isi. Ibyo bituma inzara iba hirya no hino atari uko mu isi hagabanutse ibyo kurya, ahubwo ubugugu no kwikubira n'ubusambo bigatuma abantu benshi mu isi bicwa n'inzara. Reba ikinyamakuru cyitwa The Voice of America, Ijwi rya Amerika, kigaragaza yuko abantu byibuze 2021 ku munsi umwe barapfa bishwe n'inzara. Bivuze ngo iki? Buri mwaka abari hejuru ya 8 million baricwa n'inzara. Ibyo warumvise inshuti yanjye? Abantu bapfa mu isi ari benshi atari uko ibyo kurya byabuze, ahubwo hari abikubira. Impamvu ni iyihe? Mwene muntu yarangiritse. Ya sura y'Imana y'urukundo, ya shusho y'Imana yo kunezerwa no kubana neza n'abagenzi bacu yarangiritse rwose. Reba intambara n'amakimbirane biba hirya no hino. Intambara n'amakimbirane, nshuti yanjye, ikinyamakuru The BBC News kigaragaza yuko byibuze buri munota umwe abantu babiri ku isi barapfa bazira amakimbirane, bazira kuba batabyumva kimwe n'abagenzi babo. Amakimbirane y'amasambu, amakimbirane mu miryango, amakimbirane hirya no hino. Nshuti yanjye, birashoboka yuko bose wowe unkurikiye ubasha kuba ufite iki kibazo cy'amakimbirane. Ugaragaze isura y'Imana, ugaragaze imico y'Imana. Muri iki kinyamakuru kivuga yuko abantu bapfa babiri buri munota ku isi. Bivuze ngo iki rero? Abantu babiri 2,880 ku munsi barapfa. Biravuga ngo 1,154,000 n'abantu 80 nibo bapfa buri mwaka bazira amakimbirane n'intambara za hirya no hino. Nshuti yanjye, ubu bugome bw'abantu bugenda butuma bamwe bangana abandi, bagirana ubugome no kwangana, nibyo bivamo ubwicanyi, nibyo byagiye bivamo za jenoside hirya no hino ku isi. Kugeza ubu UN ikaba imaze kurikodinga jenoside 6 zikomeye, harimo jenoside y'Abanyarumeniya yatwaye ubuzima bw'abasaga 1,100,200, yabaye mu cya 1915 kugeza cya 1916. Hari jenoside y'Abayahudi yakozwe n'abanazi, nigeze kuyivugaho, yabaye mu cya 1933 igera mu cya 1945, iyo yatwaye ubuzima bw'abantu basaga 1,600,000. Nshuti yanjye, mwene muntu yarangiritse. Bite na hano iwacu mu Rwanda, reba jenoside yakorewe Abatutsi mu cya 1994, jenoside yatwaye abasaga 1,000,000 bapfuye nabi bishwe urubozo, kubera yuko mwene muntu imibereho yarangiritse. Ubuzima bw'umuntu bugeze habi cyane. Ntabwo umuntu yangiritse ku rwego yangiza abandi cyangwa akangiza ibidukikije gusa. Nk'uko nakubwiraga, wa mushyikirano wa kane wo kutabasha kumvikana nawe ubwe bigeze aho nawe bimucanga no kutabasha guhuza ibyo bitekerezo n'ibibazo afite mu bwonko bwe, umuntu akiyahura. Abantu bariyahura cyane. Reba mu kinyamakuru The United Nations Office on Drug and Crime, nacyo kigaragaza yuko byibuze buri masegonda 40, ubyumve neza, buri masegonda 40 ku isi umuntu ariyahura. Amasegonda 40 gusa ku isi umuntu ariyahura. Bivuze ngo iki? Ku munsi 2,221 n'abantu 2,260,000, 2,260,000 umunsi amasaha 28 n'ubu tuvugana, hari abamaze gupfa, hari abari kwiyahura, hari abamaze kugenda. Bivuze ngo iki? Abasaga 1,800,000 buri mwaka bariyahura. Nshuti yanjye, iyo umuntu yiyahuye aravuga ngo ntako ntagize, nakoze ibi n'ibi, nageze hirya no hino, na inshuti byaranze, wagerageje, wabuze epfo na ruguru, imvugo ya kinyarwanda imenyerewe. Ariko reka nkubwire nshuti yanjye, buriya umuntu ufata umwanzuro wo kwiyahura, nibyo koko aba yakomanze ahantu hose, aba yashakishije hirya no hino, aba yinjiye mu miryango hirya no hino, aba yagiye mu buzima bwe kumva rwose nta bundi buzima, nta bundi busobanuro. Ariko wowe unteze amatwi, birashoboka yuko nawe ufite ibibazo rwose, aho utekereza yuko gupfa bikurutira kubaho, ukumva yuko nta cisi kumariye, ukumva yuko ubuzima bwose ukwiye waburambiwe. Ariko reka nkubwire, burya hari icyo mutari wakomangamo. Nubwo uvuga ngo ntacyo utakoze, nubwo uvuga ngo nagerageje ibishoboka byose, nubwo uvuga ngo ubuzima bwaranze, ariko nijya nkubwire ngo burya hari icyo mutari wakomangamo.
komanga muri Matayo 11 umurongo wa 28 ugakomeza na 29 ijambo ry'Imana avuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Haleluya. Mwemere kwa bagaragu banjye munyigireho kuko ni umugwa neza kandi noroheje umutima rwose, namwe muzabona uruhukiro mu mitima yanyu, niko ijambo rikarivuga. Imana ishimwe cyane. Nshuti unteze amatwi, reka nkubwire ngo birashoboka yuko uko mwanga ukajya hirya no hino ukumva byarangiye, ariko Yesu aravuga ngo abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Mwemere kwa bagaragu banjye munyigireho. Imana ifite ububasha, ifite ubushobozi bwo kongera rwose gufata imibereho yawe ikayihuza n'umurongo w'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro igice cyawo cya 6:11 haratubwira ngo abantu barangiritse, abantu bamaze kwaba bicane. Umva uko avuga, kandi si yari yarononekaye mu maso y'Imana yuzuye urugomo. Reba urugomo ruri mu isi, abantu baricana mu minsi yashize, muri iyi minsi rendimo nkurikirana ku binyamakuru aho umuntu apfukama muri Amerika, umuntu yishwe n'ushinzwe kumucungira umutekano akamushyiraho izi rye ku ijosi bigeze ubwo mugenzi we umwukuhera. Nshuti yanjye, umuntu yangiritse ku buryo umuntu uyu munsi wa none asigaye ateye ubwoba kurusha inyamaswa iyo yose mu isi. Umuntu umwe yigeze avuga ngo umuntu ni inyamaswa bicane. Ariko nshuti yanjye, ntabwo ari uko abavuga Yesu twari dukwiye kumera, siko ari ukwiye kumera, siko nanjye nari nkwiye kumera. Twari dukwiriye kuba abagaragaza yuko Imana igifite ububasha bwo guhindura. Haleluya. Ijambo ry'Imana rero rikomeza ritwereka nshuti yanjye mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cyaho cya 19 ushobora guhera ku 8 ugakomeza 20. Haratubwira inkuru y'uburyo ijambo ry'Imana ryamamaye mu mudugudu wa Efeso. Hari umudugudu wa Efeso batubwira muri Bibiliya, uyu mudugudu wari warokamwe n'ibizira byinshi. Abantu baho bari batakizera Imana yo mu ijuru, abantu baho bari batakizera umuremyi ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, abantu baho bari bafite ubuharike bwinshi aho umugabo atanezezwaga no kubana n'umugore umwe, ahubwo akumva yanezezwa no gushaka abagore benshi. Abantu baho bari bafite ubugome, ubusambanyi bwari bwaragwiriye, aho abantu bose bicana ku mugaragaro, amategeko akamera nk'aho ntacyo abyitwayeho. Muri ibyo bizira byose byakorerwaga muri Efeso, ikintu gitangaje cyari kirimo ni ubupfumu. Abantu bari baretse kwiringira Imana yo mu ijuru, basigara biringira ubupfumu gusa, basigara biringira ibyo abantu babahanuriye. Ndetse haboneka abantu bari bafite uburyo bwo kubayobya, uburyo bwo gushuka abo bantu bakoresheje ubupfumu bwabo. Imana yo mu ijuru itugire neza cyane. Maze Pawulo umuntu w'Imana, Imana ikoresha imbaraga zayo ituma Pawulo muri Efeso ngo ajye kubwiriza abantu, bityo rero abantu babone imbaraga n'ubushobozi bw'Imana, babashe kumenya yuko umuntu adatunzwe n'ubupfumu ahubwo yuko atunzwe n'ijambo ry'Imana, ahubwo yuko hari Imana umuremyi ijuru n'isi. Bari bariyubakiye ibigirwamana, ibyo bigirwamana akaba ari byo baramya, ariko Pawulo ashaka kujya kubabwira yuko hari Imana mu ijuru. Haleluya. Pawulo aragenda arabwiriza, arigisha nk'uko nanjye uyu mwanya naba ndi kuvuga ijambo, akaba ari kuryumvira aho uri inshuti yanjye. Pawulo amaze kuvuga ijambo ry'Imana, Bibiliya iratubwira ngo bamwe bararyanga, ariko Imana ishimwe yuko hari ababonetse bakaryemera, bakemera Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Iyo urebye umurongo wa 18 ndetse na 19 ijambo ry'Imana inshuti yanjye riratubwira ngo nuko benshi cyane mu bizeye batura ibyaha byabo, ibyo bakoze byose babyatura ku mugaragaro, kandi benshi mu bakoraga iby'ubukonikoni bakaramya bya bigirwamana bateranya ibitabo byabo by'ubukonikoni by'ubupfumu, babitwikira imbere ya rubanda rwose, babaza ibiciro by'ibyo bitabo basanga ari nk'ibice by'ifeza 5. Muri ibiriya yawe ushobora kwanditse 5 n'50. Ibi bice by'ifeza iyo usomye Bibiliya ifite n'ubusobanuro bita Teachers Bible muri verisiyo yayo ya King James Version paje yayo y'5,386 batwereka yuko biriya bice by'ifeza 50,000 byari bihuje ubu n'amadolari ya Amerika 2,000,000. Bivuze ngo iki? Miliyari imwe y'amanyarwanda, 1,840,000 z'amafaranga y'amanyarwanda. Buriya ufunga batwaraga amafaranga menshi. Paramaze kubabwiriza amagambo y'Imana, bazana bya bindi byo babitura hasi
maze batura ibyaha byabo Yesu aho guhabwa icyubahiro. Haleluya. Nshuti yanjye, uyu munsi wa none ijambo ry'Imana riravuga ngo muri Ezekiyeli igice cyaho cya 18 umurongo wa 32, erega sinishimira ugiye gupfa ko yapfa, nimuhindukire mubone kubaho. Haleluya. Niko ijambo ry'Imana rivuga, nimuhindukire mubone kubaho. Kuki Imana yavuga ngo nimuhindukire mubone kubaho? Nuko bizi neza yuko udahindukiye ngo ave mu bibi yerekeze mu cyerekezo Imana ishaka kwajyamo, uwafite akaga, uwafite ingorane, kuko azaza umunsi utazamuha amahoro mu buzima bwe. Niyo cyatumye umuhanuzi w'Imana witwa Zefaniya mu gice cya mbere umurongo wa 14 kugeza 15 yanditse amagambo akomeye avuga ngo umunsi w'Uwiteka, umunsi ukomeye w'Uwiteka uri hafi, ndetse umuhindo wawo ugeze hafi kandi urihuta rwose, intwari irataka inyinyiriwe. Uwo munsi ni umunsi w'uburakari, ni umunsi w'amakuba, ni umunsi w'umubabaro, ni umunsi wo kurimbura, ni umunsi wo kwangiza, ni umunsi urimo umujinya n'ibihu, ni umunsi w'umwijima w'icuraburindi. Nshuti yanjye, uwo munsi uyu muhanuzi w'Imana witwa Malaki cyaho cya gatatu umurongo wa 19 yavuze ngo uwo munsi uzaba uje ugendereye iki, uwo munsi uzaba ari ukora iki. Amagambo y'Imana avuga ngo dore hazaba umunsi utwika nk'itanura, Malaki igicaho cya gatatu umurongo wa 19, hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi z'ibibi bazabishingwe. Imana yo mu ijuru itugire neza, maze habeho umunsi uzabatwika bose bashire, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Nshuti yanjye, reka nkubwire, abibone bose inkozi z'ibibi bazabishingwe. Abantu bose bafite imico ya yindi yangijwe n'icyaha, batigeze bemera ngo Yesu yongere abareme bundi bushya, abaha imyitwarire ihuje n'uko ijambo ry'Imana rivuga, umunsi uraje uzabatwika bashire. Nje nawe dufite umwanya uyu munsi, dufite amahirwe yo kugira ngo Kristo abe abane natwe, yongera kunge rwose n'Imana. Hari amagambo aboneka ku ipaje ya 280 mu gitabo cyitwa iby'Abadiventisti umunsi wa 7 bizera, haravuga ngo imyitwarire ya Gikristo yerekana uburyo mwizera akwiriye kubaho, kandi imbere ya byose ni ubuhamya bwo gushima Imana kubw'agakiza tubonera muri Kristo Yesu. Nshuti yanjye, buriya iyo umukristo abaho imibereho myiza, akabaho imibereho itunganye, imibereho yo kubaha, imibereho y'urukundo, yo kubana neza na bagenzi be, ni ubuhamya bwo kugaragaza yuko hari icyo Yesu yakoze ku musaraba, ni ubuhamya bwo kugaragaza yuko Imana ifite ububasha bwo guhindura abizera Imana. Nshuti yanjye, uyu munsi nje nawe turararikira kwihana, turararikira kugira imibereho ihamiriza amahanga yuko hari icyo Yesu yakoze ku musaraba. Iri jambo riratweretse muri iyi paje 180 yuko imibereho yacu burya ni ubuhamya bugaragaza ko hari icyo Imana yakoze ku musaraba. Mbese uyu munsi ubwo buhamya bufite, mbese aho utuye n'aho ugenda, kuko babona yuko ari cyo Kristo yakoze. Umva amagambo y'Imana Pawulo yandikiye Abanyefilipi igice cyaho cya mbere ku murongo wa 27. Pawulo aragira ati, icyakora ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo. Haleluya. Kugira ngo niza kubasura cyangwa nintaza, nzumva ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka umwe, muhuje umutima kandi rwose murwanira hamwe kuko kwizera ubutumwa bwiza. Pawulo ati, niza iwanyu cyangwa se nintaza, arimo aragaragaza yuko aho iwanyu aho utuye, aho ukorera, aho wiga, abo mubana nabo, aho usengera, mu mibereho y'ubuzima bwawe bwa buri munsi, abo mucuruzanya, bakwiriye kumenya yuko ari Yesu yakoze ku bugingo bwawe, bakwiriye kumenya yuko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza, bakwiriye kumenya yuko Yesu yatanze ubugingo bwe ngo abantu b'Imana bagire imibereho ihuje. Ariko bigenda bite nshuti yanjye? Uyu munsi Satani arashaka guhindura icyo cyerekezo ngo abantu aho kugira ngo bagaragaze Imana mu buryo bwabo bw'imibereho, ahubwo barashaka guhatira abantu kwemera Imana bo bari mu kuvuga. Nshuti yanjye, ijambo ry'Imana ritwereka yuko ni kenshi cyane Bibiliya yagiye ivuga yuko abantu bakwiriye kugira imitima imenetse, imitima ishenjaguritse, imitima yubaha Imana, umutima w'urukundo, umutima w'ubugwaneza. Yo, none ni akaga gakomeye. Abantu bavuga yuko bazi Imana, abantu bavuga yuko babwiriza ubutumwa bwiza, bagaragarwaho n'ingeso mbi, imibereho mibi, nibo bagome b'abagambanyi,
bafite ibizira byinshi bakora ibyaha badatanga urugero rwiza mu midugudu yabo ariko ugasanga nibo bashaka kubwira abantu yuko bo bakijijwe njye narakijijwe mfite imbaraga z'Imana nabya ubwa kabiri ariko iyo mibereho mu mudugudu aho batuye ugasanga bihabanye kure n'ibyo bavuga nshuti yanjye uko ni ugusiba inzira igana ku gakiza amagambo y'Imana mu Filipi ni ukuvuga ngo aho umuntu atuye n'ahagenda nk'uko baramaze kubitubwira bakwiriye kumenya neza iby'urukundo rwa Kristo birashoboka yuko ujya uhagarara imbere y'abantu ukababwiriza ukabereka iby'ijambo ry'Imana ukabereka inzira yo kubyarwa ubwa kabiri ukabereka inzira yo kwihana ibyo ni byiza rwose kugaragaza iyo nzira ariko nshuti yanjye zirikana neza yuko amagambo tuvuga imibereho yacu ntabwo abantu bakwiriye kunezezwa ngo baryoherwe n'amagambo yacu tuvuga ibya Yesu wabambwe tuvuga ibya Yesu watsinze tuvuga ibya Yesu umuremyi w'ijuru n'isi inyanja n'amasoko abantu baryoherwe n'amagambo yacu ariko baze kubihirwa n'imibereho yacu ntabwo ari byiza ibyo ni ibituma iyo nzira igana ku gakiza ni ukuyishinga bamaho uyisiba ngo ntihagire undi muntu wicamo nshuti yanjye nicyo gituma birivuga ngo niba uvuga ijambo ry'Imana niba uhagaze mu byizerwa niba uvuga yuko uri umuntu w'Imana va mu bizira kwa mu bidatunganye ugaragaza Imana nk'umwami n'umuremyi w'ijuru n'isi nshuti yanjye reba ubuhamya bw'umuntu w'Imana witwa Joseph mu gitabo cy'itangiriro igitabo cya 41 umurongo wa 38 igihe kwa Farawo n'abatware be bari bamaze kubabwira ibizaba hazaza bamaze kubereka uko ibintu bizagenda bamaze kubabwira uko ejo n'ejo bizagenda Farawo aratangira ngo tuzakura hehe umuntu uri mu mwuka w'Imana haleluya tuzakura hehe umuntu uri mu mwuka w'Imana umuntu umeze nk'uyu umuntu ufite urukundo reka nkubwire ababivugaga n'abatazi Imana ababivugaga n'abatamwe reka iyo Yosefu wenda nabikoze ahaguruka akavuga ngo nimwubahe Imana barabyumvaga vuba cyane nimwemere Imana bahitaga babyumva nimwubake icyo Imana ivuga bahitaga babyumva kuko nabo ubwabo barahamya ngo ni hehe hani twabona umuntu ufite umwuka w'Imana umeze nk'uyu nshuti yanjye ubuhamya nk'ubwo urabufite aho utuye urabufite mu rugo rwawe urabufite ku mugabo wawe no ku mugore wawe urabufite ugendera naho ukora imirimo y'ubuzima bwa buri munsi cyangwa bafite ukundi bakuzi ariko ugashaka yuko amagambo yawe abantu bemera yuko wakijijwe ndetse ukanabayobora ngo nimwihane nimunyure muri iyi nzira nimukore ibi n'ibi nimubyarwe ubwa kabiri ariko imibereho yawe itatanga ubuhamya bwiza nshuti yanjye uwo ntabwo ari umwuka uva ku Mana hari igitabo page 89 mu gitabo cyitwa Rengera Ubuzima amagambo y'Imana aravuga ngo imibereho ituje haleluya imibereho ituje kandi idatezuka y'umukristo nyakuri iryo jambo niba ufite icyo gitabo nshuti yanjye ijambo nyakuri uri cyakarongo imibereho ituje kandi idatezuka y'umukristo nyakuri iravuga kurusha amagambo uko umuntu ameze niko kureshya kurusha icyo avuga uko umuntu abayeho niko kureshya kurusha icyo avuga nshuti yanjye ni wowe w'amagambo mabi ni wowe w'ibinyoma wuzuye uburiganya wuzuye kubeshya ubusinzi bwarakubase ubusambanyi hirya no hino warangiza ukajya munsi ukavuga ngo Yesu yangiriye neza nimuyoboke inzira y'Imana nimubyarwe ubwa kabiri nimubatizwe mu izina rya Yesu nimukore ibi n'ibi reka nkubwire ngo urasiba inzira y'Imana niba koko Yesu yarakugiriye neza hari imibereho iranga abantu b'Imana imibereho y'urukundo imibereho y'ubugwaneza imibereho yo kubana mu mahoro imibereho yo gusenga imibereho yo guca bugufi no kunezererwa Imana nshuti yanjye abantu benshi bafite ubwo bugome no kwangana abameze batyo rero ujye ubatera umugongo nshuti yanjye ijambo ry'Imana ryavuze ngo abo bose bafite ubwo buzima kabone nubwo baba bavuga yuko Yesu Kristo yabagiriye neza nibo babandi Maraki yavuze ngo abo b'inkozi zibi bose bazabibishingwe nyamara isi ijambo ry'Imana rivuga ngo iki Yesu niho hari icyo yabwiye abo bantu muri Luka igitabo cya 6 umurongo wa 46 yaravuze iti mumpamagarire iki databuja databuja nyamara ntimukore ibyo mbavuga ibyo mbategeka ni gute tuvuga Imana ni gute tuvuga Yesu ni gute tuvuga uwabambe ariko ntitugendere mu nzira tuyobora ibyo rero ni ugusiba inzira n'abagombaga kuyoboka inzira babona imico yacu idatungana Imana babona imico yawe babona ubuzima ubayemo bityo bitume batanyura muri iyo nzira ariko uyu munsi wa none niba iyo mibereho dufite nje nawe tubasha kugaragarwaho
nico cyatumye Yesu kugendera muri iri jambo avuga ngo ndusheho gusa nawe Yesu. Turashaka kongera kwiyunga n'Imana, turashaka kongera kugira isura y'Imana, kuko Yesu wo tuvuga we ntajya ahinduka, imibereho ye ni imwe gusa, ni Imana, ni umuremyi, afite imbaraga, afite kugira neza. Reba yavuze mu Baheburayo, ni amagambo y'Imana yanditse mu Baheburayo igice cya 13:8 ngo Yesu Kristo ukararejo niko n'uyu munsi ari kandi niko azahora iteka ryose. Haleluya! Yesu ntajya ahinduka, ntahindurwa n'ibihe. Ni wa Yesu wari wicaye ku musozi w'imigisha arimo ahesha abantu umugisha, akomeza kuba wa wundi wari uri mu rusengero arimo abwiriza, akomeza kuba wa wundi wari uri mu butayu ahanganye n'ibitero bya Satani, ntabwo ahindurwa n'ibihe, akomeza kuba wa wundi. Haleluya! Nakomeza kuba wa wundi ari Getsemani bamukubita igihe bamuhirikiraga mu manga, igihe bagendaga ari ku musaraba, ntabwo yigeze akora icyaha ngo acumure. Natwe nitugera mu bihe bitandukanye, nitugera mu ngorane, umuntu w'Imana ufite imico isa na Yesu ntajya ahindagurikwa ngo ni uko ibintu byagenze gutya, ngo ni uko bafunze insengero. Burya Imana ijya gikubwira cya gihe n'uyu munsi iracyariho, kandi ikomeza kuba Imana rwose, ntabwo yigeze ihinduka. Niba arakubwiraga ngo ntukice, ikakubwira ngo ntugasambane, ikakubwira ngo ukiranuke muri byose, ikakubwira ngo kora umurimo w'Imana, kandi ibyo ngibyo ukaba warabikoraga. Reka nkubwire, nubwo ibihe byahinduka aho gutangira hagahinduka, ibereho igahinduka, ariko Yesu ntiyahindutse, kandi ijambo ry'Imana ntiryahindutse. Imana iriho n'insima, kandi ikomeza kuba yayindi. Wihindagurika rero, abantu b'Imana rero ntabwo bahinduka, ntabwo rwose bakwiriye guhindurwa n'ibihe. Nshuti yanjye, mu gitabo yise Abakurambere n'Abahanuzi page 129 NIT yanditse amagambo akomeye aravuga ngo Imana ntizaha umuntu wese umuco wayo, kandi uwo muntu we yishimira kuguma mu mwijima. Ubyiteho cyane, ntabwo Imana izaha abantu bayo umuco kandi abo bantu bishimira kuguma mu mwijima. Kugira ngo umuntu abone ubufasha bw'Imana agomba kumenya intege nke ze. Mbese uyu munsi waba uzi intege nke zawe? Waba uzi ahantu ujya utsindirwa, nshuti yanjye? Waba uzi ahantu Satani ajya gutegera imitego? Waba uzi uburyo bwose ujya uteshuka inzira y'Imana? Waba uzi uburyo Satani yagushyize mu kazitiro? Waba uzi uburyo amategeko y'Imana yangijwe mu mutima wawe? Nshuti yanjye, waba uzi uburyo isura y'Imana Satani yayihinganyije muri wowe? Ariko naje kongera kukubwira ngo uyu munsi ukwiriye kugira icyifuzo kivuga ngo ndusheho gusa na Yesu. Haleluya! Ntabwo Imana rero ibasha gutanga ubwo buntu igihe wowe ukomeje kuguma mu mwijima. Mu itorero ry'Adventisti umunsi wa 7 hari igitabo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana. Nshuti yanjye, mu ndirimbo y'131 umva ukuntu umuririmbyi avuze ngo ndusheho gusa nawe Yesu. Haleluya! Birashoboka yuko nawe nshuti yanjye waba uri gushaka kubwira Imana tumva ndusheho gusa na Yesu. Aravuga ngo ndusheho gusa nawe Yesu mukiza wanjye, nyuzuza ubugwaneza, mba urukundo ruhebuje rwose, ndusheho kumera nawe aho ngenda hose mwami wanjye, ndiyoroheje mwami ngukurikize. Haleluya! Mbese uriyoroshya, ndusheho gusa nawe aho ngenda, uko mbayeho, imibereho yanjye. Mbese aho ugenda hose nshuti yanjye ukwiriye kugaragaza isura y'Imana, aho ubaye hose mwene data ukwiriye kugaragaza yuko Yesu ari umwami n'umukiza. Undi igice cya 2 aravuga ngo niba Imana yo mu ijuru irindicanira ikamenya n'igishwi rwose, nanjye sinshidikanya, ndabizi neza ko ihora inyitayeho, izanyigisha kwitonda, izambabaza amafuti, mwami ndiyoroheje rwose, mwami wanjye ngukurikize. Haleluya! Uyu muririmbyi aravuga mu ndirimbo ya 3 ndusheho gusa nawe, ndusheho uko bukeye. Harimo icyitonderwa nshuti yanjye, gusa na Kristo nuko bukeye, ntabwo ari kwa kundi umuntu abasha kuvuga ngo nigeze nsa na Yesu. Yewe ukaba ufite n'itariki wagize isura ya Kristo, ukaba ufite n'umunsi byageze ubwo. Oya, Yesu aratubwira ngo ni buri munsi. Haleluya! Kuko buri munsi Satani we ntajya ahinduka, akomeza kuba umugome. Buri munsi tugomba guhora duharanira yuko Yesu aba mu bugingo bwacu, isaha ku yindi tugahora twiyunga n'Imana twejesha amaraso ya Kristo, maze buri munsi ngo nyigize hafi yawe aho amahoro adashira, ahora uhora umpindura mushya kubw'urukundo ungirira, ndiyoroheje rwose mwami wanjye ngukurikize. Ijambo ry'Imana ngo uhora umpindura mushya. Ntabwo umuntu ahinduka mushya ngo uyu munsi avuge ngo birarangiye. Oya, cyane yuko Adamu na Eva baremwe ari bashasha, ntabwo biri tubwira imyaka bamaze hagati yo kuremwa kwabo no kugwa kwabo.
iyo myaka ntabwo tujya tuyisoma birashoboka ko abarayisomye nawe ntasoma ariko umenye ko hagati yo kuremwa kwawe batunganye nta kibi kiri muri bo nta nikosa bari bakora uzirikane yuko baje kubona umushukanyi nawe rero ubasha gutungana uyu munsi ejo umushukanyi akakugeraho akaguteshezwa inzira y'Imana nicyo gituma ngo uhore umpindura mushya buri munsi nshuti yanjye reka nkwibutse yuko abantu biyunze n'Imana imibereho yabo ikongera ikaba nk'uko Imana imeze uyu murimbyi avuze ngo unyuze urukundo uhore umpindura mushya unyuze urukundo hari igikorwa cy'urukundo ubuhamya bwiza cyane iyo dusomye muri Daniyeli igishaho cya kabiri umurongo wa 13 iyo nkuru ugasoma ukageza kuri 24 baratwereka mwene data Daniyeli igihe yari ari hari i Babuloni n'abagenzi be Saduraka Meshaki n'Abedenego bari abagaragu b'Imana b'abanyabwenge bafite ubwenge bw'Imana kandi bigishijwe na Mwuka Wera nabo babarwaga mu banyabwenge b'igihugu maze rero umwami amaze kurota igishushanyo ahamagara abanyabwenge ati nimunsobanurire nimumbwire uko kivuga nimumbwire izi nzozi ntabwo ndi mu kubyumva maze inzozi barazibagirwa bamaze kuzibagirwa rero abanyabwenge zitusobanurira inzozi hanyuma tuzirotore turazisobanura umwami yazibagiwe abanyabwenge bahamagaje abanyabwenge babandi bamaze guhamagarwa abanyabwenge Daniyeli na bagenzi be nabo bari abanyabwenge ariko abo banyabwenge b'i Babuloni kubera kwanga Daniyeli na bagenzi be no kugira ivangura n'ubupagani n'urukundo ruke no kutagira urukundo no kwangana babaje ntibahamagara Daniyeli na bagenzi be barabihorera ati bari abanyagano bari abo hiryo nimubihorere baraza abari bazi uko bagiye kuronka ibyiza maze Daniyeli we ntibamuyobona bagenzi be bageze ibwami rero ikibazo kibayobeye umwami amaze kubona inzozi batazisobanuye atanga ibwiriza ngo abanyabwenge mwese murashira uyu munsi itegeko riravuga ngo murapfa abanyabwenge bakimara kumva gutyo baratangira ati yewe hari n'abandi banyabwenge nabo badahari ati nabo nimugende muhamagare baze dupfane banze kubahamagara ku byiza ariko noneho barabahamagaye kuko turubonetse abantu bibwira yuko bavuga ibya Yesu ariko bifuriza abandi bibi bakanezezwa n'uko bagenzi babo bagezweho n'ingaruka z'icyaha nshuti yanjye ubu ntabwo ari umutima w'Imana maze Daniyeli ageze ibwami asanga ikibazo cyabaye ingume niko kubwira umwami ati umva mumpakanye njye gusenga haleluya imwe mu mpamvu imwe mu mico myiza turarikirwa kugira kongera gusa na Yesu ni ukujya gusenga haleluya iyo ibibazo byayoberanye iyo ubuzima bwanze iyo ibintu bitameze neza ni ukujya gusenga Imana Daniyeli aragenda ajya gusenga amaze gusenga Imana imwereka za nzozi amaze kuza umva ijambo yavuze nshuti yanjye Daniyeli ajya kuri wa musirikare wahawe itegeko ryo kwica abantu Daniyeli ajya kuri wa wundi wahawe itegeko ryo kurimbura bose aravuga ngo ndakwinginze nturimbura abanyabwenge b'ibwami haleluya nturimbura abanyabwenge b'ibwami yashobokaga yuko avuga ngo njyewe nabonye igisubizo nimubanze mubice kuko byabananiye ubundi njyewe ndababwira uko bimeze ariko Daniyeli aravuga ngo nturimbura abanyabwenge b'ibwami umuntu ufite urukundo umuntu Yesu yahinduye yifuriza abandi byiza kabone na babandi batakwifuriza ibyiza urukundo rwawe rurabageraho ukabereka yuko ari Yesu yakoze ku bugingo bwawe ukabereka yuko Imana iriho kandi ishobora byose rwose nshuti yanjye umva amagambo ari mu gitabo cy'iby'abadiventisti b'umunsi wa karindwi bizera page 80 ibiganza by'Imana kandi bya Kristo haleluya bya bindi byaremye umuntu bikamuha ubugingo nanone kandi ibyo biganza byiteguye kongera kurema bigatanga ubugingo haleluya ibiganza bya Yesu byatanze ubugingo bya bindi byaremye umuntu mu murimo wa Edeni bikamuhumekera umwuka w'ubugingo ibyo biganza nanone kandi byiteguye kongera kurema bigatanga ubwo bugingo haleluya nshuti yanjye umva amagambo nanone kandi ibiganza bya Kristo byatoboye ku musaraba burya byabereyeho bya bindi byo kumusaba kugira ngo yongere guha ubundi bugingo yongere kureme ubundi bushya ayo magambo akomeza avuga ngo uko kurema kombi kwa kurema kwa mbere Imana yaremye igashyira umuntu mu mwuka wayo n'uko kurema kwa kabiri Imana ishaka kukurema ikagushyiramo imibereho ihuje n'uko Imana ivuga izo ni imbaraga z'Imana yo mu ijuru haleluya kandi Yesu afite ububasha bwose bwo kongera kukurema ubuzima kongera mushasha ukagira imibereho uhereye uyu munsi uje n'ubushake bw'Imana umva amagambo y'Imana mu butumwa bwiza bwa Kristo bwanditswe na Luka igice cyawo cya 6:40 umwigisha ntaruta umwigisha oya umwigishwa ntabwo aruta umwigisha ahubwo umwigishwa iyo atunganye mu by'umwigisha we mu byo amwigisha byose nawe amera nk'umwigisha we haleluya
uyu munsi wa none ntabwo dushaka tumere ngo duhinduke tugire kamere ijana ku ijana nk'iya Kristo kuko ni Imana umuremyi kuko we iyo kamere niye karemano we ntaho abikura bimurimo ni karemano niyo kamere yayo ariko twebwe turasabwa gufata uwo mucyo gukurura ibyo zuba ryo kuri Yesu haleluya uwo mucyo rero kuri Kristo niwo twifuza kugira nshuti yanjye reka nkubwire icyitonderwa ukiteho cyane hari icyitonderwa nshuti yanjye nteze amatwi aho waba uri uyu mwanya urajya nkubwire hari icyitonderwa nta mazuba abiri izuba iringiri ubona tubona nta mazuba abiri wigeze ubona mu kirere kimwe nta mazuba abiri mu kirere kimwe nta mabendera abiri azamurwa abiri icyarimwe mu gihugu kimwe oya nta bami babiri babiri icyarimwe ku ntebe imwe mu gihugu kimwe ntibishoboka ni nako bidashoboka yuko mu mutima wawe habonekamo icyumba cy'Imana n'icya Satani hitamo umwami umwe nta mazuba abiri mu kirere kimwe haleluya hitamo umwami umwe ndakurarikira uyu munsi hitamo Kristo kubera umwami n'umukiza hitamo Yesu ahindura imibereho yawe hitamo Yesu ahindura ubuzima bwawe hitamo Yesu ahindure imibereho yawe uko ubayeho asigara agenga imibereho yawe umva nshuti yanjye iri somo ryerekeza hirya tujya gusoreza amagambo y'Imana avuga ngo nimwiyuhagire mwiboneze Yesaya igitabo cya mbere umurongo wa 15 kugeza kwa 20 nimwiyuhagire mwiboneze mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu biva imbere yanjye rwose mureke gukora nabi mwige gukora neza mushake imanza zitabera murenganura abarengana mukire urubanza muburanira abapfakazi inshuti yanjye yakomeje avuga ngo Yesaya ni igitabo cya mbere umurongo wa 15 ukomeza ngo nimuze tujye inama haleluya Yesu akeneye kujya inama nawe mbese nshuti yanjye aho waba uri aho waba unjeze amatwi Yesu akeneye kujya inama nawe Yesu akeneye kongera kukurema ibiganza byawe byakuremye bikaguha ishusho y'Imana iyo shusho ikaza kwangizwa n'icyaha Yesu arashaka kongera kukurema bundi bushya ngo akwambike imbaraga rwose nimuze tujye inama ni ku Uwiteka avuga naho ibyaha byanyu byatukura tukutuku nk'umuhemba birahinduka umweru bise na shelegi naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera nshuti yanjye amagambo akomeza avuga ngo nimwemera mukunzira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkota y'Uwiteka izabarya akanwa k'Uwiteka niko kabivuze nshuti muvandimwe uyu munsi Yesu aragushaka ukeneye ko yongera kukureba bundi bushya ukeneye ko imbaraga z'Imana ziba muri wowe imibereho yawe igahinduka rwose ukumereho yawe igahamya niba uvuga yuko wakiri imbaraga za Kristo niba warigeze kumenya Yesu birashoboka yuko warigeze rwose wumva wihanye mu mutima wawe ukegera Kristo akakubera umwami n'umukiza uyu munsi imibereho yawe Satani akaba yarayangije ukaba ufite ubupagani n'ubugome n'ibindi bisa nabyo ukaba rwose warahinduwe n'ibihe imibereho ikaba yaragukubise ugatangira wica ushingura imbago ibyo wabonaga ko byera uyu munsi warabiziruye ibyo wabonaga ko bitunganya umunsi bikora nk'uko bishaka rimwe na rimwe ukumva nta n'umutima nama ugucira urubanza ariko nakubwira ngo uri mu kaga kuko umunsi w'Uwiteka uri hafi kandi uzatsembaho inkozi z'ibibi zose uyu mwanya rero birashoboka yuko waba uri kuntega amatwi rwose warigeze utarigeze wumva ukeneye guha Yesu imbereho yawe ye Satani akaba yarakwangije ubuzima bwawe ntiwigeze ubwegura Imana ufite rwose kubatwa n'ibintu byangiza ngubwo ubusinzi n'ubusambanyi n'ibindi bisa nabyo ibyo byose ng'imbuto zituruka kuri icyo ngicyo kikurimo cyatewe na Satani cyo kukwangisha amategeko y'Imana cyo kwangisha Kristo kandi ari ubatura ari ucungura nshuti yanjye reka nkubwire ngo uyu mwanya ndakurarikira ngo ugire isura ya Yesu ugire imibereho ihuje n'uko ijambo ry'Imana rivuga wegere Kristo usenga uca bugufi umwereke intege nke zawe maze aguhindure nanjye abihindure mu izina rya Yesu ndakurarikira gusana Yesu uyu munsi aho waba uri niba bigukundira reka musabe ngo uce bugufi dusenge Imana Mana data wa twese umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko izina ryawe nirihimbazwe ngweretse uyu mwene data ni umushiki wanjye aho yaba ari mu mutima we akabagambiriye rwose kukwiyegurira mu mutima we akabagambiriye kongera kukwiha data wa twese amaze kubona yuko rwose yigeza kwegera akagusaba yuko utunganya imibereho ye uyu munsi Satani akaba yarayangije ariko akabagambiriye mu mutima kongera gusa nawe data wa twese ari nge ari nawe turakwisunze ni wowe twagira amaraso ya Kristo atweze kandi atuboneze atari ibyo uyu munsi gusa ahubwo ari iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo amen nshuti yanjye Imana iguhe umugisha
mu izina rya Yesu. Amen.